Shalom shalom, Yesu ashimwe cyane. Tubahaye ikaze mu izina rya Yesu. Imana ibaha umugisha muri kino gitondo, abo turi kumwe kuri Zoom. Imana ibaha umugisha n'abadukurikiye kuri YouTube channel Ndika Gospel TV. Imana ibagire neza. Dushimiye Imana iduhaye umwanya mwiza wo gusenga no kuba imbere yayo. Imana ibaha umugisha kuri mwebwe mwese mukomeje kubana natwe mudukurikira, musengana natwe. Niba ari rya mbere ubanye natwe kuri YouTube channel, ndagusaba kugira ngo uze gukanda kuri subscribe kugira ngo ukomeze kubana natwe mu bihe by'ijambo ry'Imana n'ibiganiro bitandukanye tugenda tubagezaho kuri YouTube channel Ndika Gospel TV. Kandi mushishikare gusangiza n'abandi kugira ngo nabo bahabwe umugisha wo kuba hano ku gicaniro. Tugira ibihe byiza byo gusenga mu gitondo, kuko ijambo ry'Imana yatubwira muri Zaburi igice cya 90 ku murongo wa 14 ngo mu gitondo uzaduhaze imbabazi zawe kugira ngo tuzajye twishima tunezerwe iminsi yacu yose. Haleluya. Iki gitondo rero Imana itunezereze, Imana ikunezereze wowe udukurikiye, uri kutwumva. Imana ikunezereze. Birashoboka ko umaze igihe kinini utanezerewe, umaze igihe kinini utameze neza, umaze igihe kinini hari bitari kugenda neza mu buzima bwawe, ariko nagira ngo sengane nawe muri kino gitondo. Imana ikuremere ishimwe, Imana ikuremere igitangaza, Imana ikugirire neza muri byose. Nukuri Uwiteka Imana afite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Hari igihe tunyura mu bihe bikomeye bikaturemereza bikatunaniza, ariko muri byose Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Niyo wanyura mu bihe bikomeye, niyo wanyura mu ntambara, niyo wabona ibibazo ari byinshi impande zose, wizere Imana ko Imana ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Ntabwo Imana yakuzanye muri iyi si gusa uzahoreho ubabaye. Oya, ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo kugira ngo duhore tunezerewe iminsi yacu yose. Birashoboka ko ushobora kubyuka mu gitondo umubiri utameze neza, ku kazi bitameze neza, umuryango mu rugo bitameze neza. Ibyo ngibyo bishikira abantu bose, ni rusange, ariko ntabwo bivanaho umugambi w'Imana uri ku buzima bwawe. Nukuri ntabwo bivanaho icyo Imana yakuremeye mu buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Niyo wabona intambara ari nyinshi cyane, hari abantu benshi muri Bibiliya bagiye bahura n'ibibazo bikomeye, bagiye bahura n'ibigeragezo bikomeye, bagiye bahura n'intambara zikomeye mu buzima bwabo, ariko usomye amateka yabo birangira Imana ibatabaye, birangira Imana ibagirire neza. Nagira ngo nawe mwibutse mwene data uri kuranyumva, ntabwo ukwiriye gucika intege, ntabwo ukwiriye gucika intege. Nubona intambara zikugana ari nyinshi, nubona ibigeragezo bikugana ari byinshi, nubona ibibazo bikugana ari byinshi, ntabwo ukwiriye gucika intege, kuko muri ibyo hihishemo icyubahiro cy'Imana. Muribuka Yesu bamutumaho ngo aze gukiza Lazaro, yari amaze igihe kinini arwaye. Yesu yabwiye abigishwa, arabwira ngo iriya ndwara ngo ntabwo ari iyo kumwica, ahubwo ngo niyo guhesha Imana icyubahiro. Nagira ngo ubwire ngo ibibazo uri kuracamwo uyu munsi, intambara zose ubona imbere yawe, ntabwo ari izo kukwica, ahubwo muri byo hihishemo icyubahiro cy'Imana. Muri byo hihishemo icyubahiro cy'Imana. Icyo nzi ni kimwe gusa, nuko nyuma y'ibyo byose uri gucamo hari icyubahiro cy'Imana kiri buze kugaragara, kandi uraza kuvanamo amashimwe akomeye cyane. Rero ntutinye, ntugire ubwoba. Uwiteka Imana ari kumwe nawe, kandi yiteguye kukugirira neza muri byose, yiteguye kugutabara muri byose, yiteguye kukwiyereka muri byose. Iki cyumweru dutangiye, iyi ndwi dutangiye, Uwiteka Imana araza kukunezereza, araza kukuremera amashimwe, araza kugukorera ibitangaza. Gusa wowe icyo usabwa ni ugukomeza kwizera no guhanga amaso Imana. Yesu abaho umugisha mwinshi cyane. Niyo mpamvu uyu munsi nagira ngo muri kino gitondo tuze gusenga, twinginga Imana, haleluya, itunezereze, itugirire neza mu izina rya Yesu. Haleluya. Nagira ngo dusenge isengesho, dushime Imana kubw'uyu munsi, dushime Imana kubw'iki cyumweru Imana iduhaye. Haleluya. Niturangiza turaza gusaba Imana itunezeze, Imana ituremere amashimwe,
mu buzima bwacu. Imana turemera amashimwe mu miryango yacu. Imana turemera amashimwe mu kazi kacu mu izina rya Yesu. Reka dufatanya bari kuri Zoom, mwafungura mikrofone zanyu tugasengana twese dushima Imana, twongera dusaba Imana ngo Mana tunezereze, turemera amashimwe mu izina rya Yesu. Haleluya. Reka dusenge. Data twongeye kugushimira kuri Imana igira neza, turagushimiye kuri Imana ikomeye, Imana y'imbaraga, turagushimiye kuri Imana yo gutwara, turagushimiye kuri Imana ikiranuka. Haleluya. Uri wo kwizerwa, uri wo kwiringirwa, mwami w'abantu. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Igikondo mwami Imana, tuzibukanye amashimwe mu mitima yacu, tuje imbere yacu kuramya, tuje imbere yacu tuvuga gukomera kwawe. Haleluya, haleluya. Wakoze imirimo ikomeye mu buzima bwacu, wakoze imirimo ikomeye mu miryango yacu. Turagushimiye ko turi amahoro, turagushimiye ko tugihumeka umwuka w'abazima. Izina ryawe mwami Imana rihabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Akira amashimwe yacu muri kino gitondo, kuba tugihumeka umwuka w'abazima. Oh haleluya. Nikitwereka neza mwami ko ugifite imigambi myiza bwacu. Imana igira neza muri kino gitondo basoze kugira ngo mwami ukomeze kutugira neza. Oh haleluya. Basengera abantu bose bari kuri kino gicaniro mwami w'abantu, ubagirire neza. Oh haleluya. Ubiyereke mu izina rya Yesu. Haleluya. Turemera amashimwe abana bawe, turemera amashimwe abana bawe, turemera amashimwe muri kino gitondo mwami Imana. Ni wowe duhanze amaso, ni wowe duhanze amaso. Iteka Imana igira neza, duhanze amaso, ngwino utugirire neza. Abare mwami Imana basenze kubika icyumweru, uduhaye mwami Imana. Haleluya, haleluya. Iteka Imana igira neza, wiyereke buri muntu wese. Haleluya. Uturemera amashimwe mu izina rya Yesu. Uturemera amashimwe mu izina rya Yesu. Amashimwe Papa mu izina rya Yesu. Turemera amashimwe muri kino cyumweru. Haleluya. Turemera amashimwe, turemera amashimwe Data, turemera amashimwe Papa. Uzoba ukoze mwami w'abantu, icyubahiro gikomeze kuba icyawe mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mana ikuremera ishimwe, Mana ikuremera amashimwe muri kino cyumweru, Mana ikuremera ibitangaza muri kino cyumweru. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana muri Zaburi igice cya 90. Haleluya. Reka najye turisome turisengeremo gatonya. Haleluya. Imana ibahe umugisha abo turi kumwe kuri Zoom, Imana ibahe umugisha namwe muri kuri YouTube, Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Haleluya. Ndabwira abantu bari kuri YouTube, niba ukeneye gusengana natwe buri gitondo saa 12 za mu gitondo tuba turi gusenga, turi live kuri Zoom. Ujye ukanda kuri iyo link uza kubona aho hasi kugira ngo ujye usengana natwe live kuri Zoom. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Zaburi ya 90 umurongo wa 17. Zaburi igice cya 90 umurongo wa 17. Ijambo ry'Imana niyo twahera duhere ku murongo wa 15. Zaburi ya 90 duhere ku murongo wa 15. Biravuga ngo utwishimishe ibyishimo bingana n'iminsi watubabarijemo n'imyaka twaboneyemo ibyago. Haleluya. Uri Dawidi yari gusenga abwira Imana ngo Mana twanyuze mu bibazo bikomeye, twanyuze mu ntambara nyinshi cyane, twahuye n'ibigeragezo byinshi cyane bituma tutanezerwa, ariko noneho turagusaba utunezereze, udushimishe. Haleluya. Birashoboka ko nawe uri kuradukurikira umaze igihe kinini kunyura mu ntambara. Imana igiye kukunezereza, Imana igiye kukuremera amashimwe. Ibibazo wanyuzemo, intambara wanyuzemo, igihe cyabyo kirarangiye. Uwiteka Imana akuzaniye ibihe by'amashimwe mu buzima bwawe. Haleluya, haleluya. 16 baravuga ngo umurimo wawe utubonekere abagaragu bawe, gukomera kwawe kumenyekanire ku bana bacu. Haleluya. Umurimo w'Imana utubonekere, umurimo w'Imana ukubonekere. Reka nkubwire, umurimo w'Imana ukubonekeye mu yandi magambo, Imana ibigukoreye igitangaza wari utegereje mu buzima bwawe. Haleluya. Imana ikigukorere mu izina rya Yesu. Imana ikizane mu buzima bwawe. Dawidi aravuga ngo umurimo wawe ubonekere abagaragu bawe.
umurimo w'Imana ugaragare mu buzima bwawe. Haleluya. Umurimo w'Imana ugaragare mu rugo rwawe, umurimo w'Imana ugaragare mu bana bawe, umurimo w'Imana ugaragare muri bizinesi yawe, umurimo w'Imana ugaragare mu izina rya Yesu. Iki cyumweru uzahure n'umurimo w'Imana ukomeye, uzahure n'umurimo w'Imana mu buzima bwawe mu izina rya Yesu, kugira ngo n'abandi bazavuge ngo uyu muntu yahuye n'Imana, uyu muntu yahuye n'Imana. Ndagusengera mwene data uri kuranyumva, iki cyumweru uzahure n'umurimo w'Imana, uzahure n'igitangaza cy'Imana mu izina rya Yesu. Hanyuma ngo umurimo wawe utubonekere, abagaragu bawe, gukomera kwawe kumenyekanire ku bana bawe. Mana ishimwe cyane. Ku murongo wa 17 biravuga ngo ubwiza bw'Uwiteka Imana yacu bube kuri twe. Haleluya, haleluya. Ngo kandi udukomereze imirimo y'intoki zacu, nuko imirimo y'intoki zacu uyikomeze. Haleluya. Iki cyumweru Uwiteka, haleluya, agiye gukomeza imirimo y'amaboko yawe. Haleluya. Iki cyumweru Uwiteka Imana agiye gukora ibintu bidasanzwe mu buzima bwawe. Ikindi, ubwiza bw'Uwiteka Imana bugiye kumanukira ubuzima bwawe. Ubwiza bw'Imana nibumanukira ubuzima bwawe, abadayimoni baraza guhunga, abazimu baraza guhunga, karande ziraza guhunga. Iryo sengesho ngo usenge kuri kino gitondo, ubwiza bw'Uwiteka Imana yacu bube kuri twebwe, bube kuri wewe, kandi dukomereza amaboko imirimo y'intoki zacu. Haleluya. Imana ibaho umugisha. Mwitegure guhura n'imirimo y'Uwiteka muri kino cyumweru, witegure guhura n'ikiganza cy'Imana muri kino cyumweru, witegure guhura n'imbaraga z'Imana muri kino cyumweru mu izina rya Yesu. Reka dusenge, dufate twese tubwire Imana ngo Mana, reka umurimo wawe ugaragare mu buzima bwacu muri kino cyumweru. Abari kuri Zoom mubishoboye mufungure mikrofone zanyu, dusenganire isengesho, twereke Imana iki cyumweru, tubwire Imana ngo Mana, reka umurimo wawe ugaragare muri kino cyumweru ku buzima bwacu mu izina rya Yesu. Reka dusenge, zamura ijwi ryawe dufatanye dusenge. Data, mu izina rya Yesu, turagushimiye kuri Imana igira neza, turagushimiye kuduha icyumweru. Uwiteka Imana igira neza, icyo tugusaba muri iki cyumweru, reka Mwami Imana umurimo wawe ugaragare mu buzima bwacu. Haleluya. Umurimo wawe ugaragare muri kino cyumweru, ubwiza bwawe Mwami ube ku buzima bwacu mu izina rya Yesu. Ndasengera Data Mwami badukurikiye nonaha, bagire neza Mwami w'abantu, bakomereza amaboko mu izina rya Yesu, ubaremere amashimwe mu izina rya Yesu. Imbaraga zawe Mwami Imana, oh haleluya, zigaragaza imbaraga zawe turagushimira ukenguruke uri Imana ushobora kurinda dusaba zigaragaze ku bantu bashimye muri iki cyumweru, twishimishe umugisha n'umunezero. barababajwe kenshi, Icyo dushima imbere yawe Mwami, barababajwe n'indwara, tubabajwe tubagirire neza Papa, Mwami Imana, reka tunezereze muri kino cyumweru. turagushima Mwami, Mwami w'abantu, reka unezereze abana bawe, reka unezereze imiryango yacu utubere byose, rya Yesu Kristo. Turasenze Mwami w'abantu, ubikoze Mwami, utunezereze Data, tubere umubyeyi utunezereze Mwami w'abantu, abana bawe ubanezereze, abakwiringiye ubanezereze, abaguhaza amaso ubanezereze mu izina rya Yesu Kristo. Yesu w'i Nazareti, turagushima Mwami w'abantu, tukweretse iki cyumweru unituzanire cyose, iby'amashimwe, abane natwe, turakoze utugirire neza, imirimo yacu, Mwami, imiryango yacu turishimye, izagurira. Oh haleluya, uzadukorera ibitangaza bikomeye cyane, kandi Mwami Imana, twishije twasengeye dufite yemwe amashimwe Mwana, cyane kubw'imirimo n'ibitangaza ukoze ku buzima bwacu. amashimwe Ukoze Mwami Imana, Imana ushobora ku bana bawe, wawe amahoro yawe, natuye gukira indwara, natuye twebwe iki cyumweru, kugendererwa nawe. ubikoze Papa, Urakoze kuri Imana, turagushima Mwana, amashimwe, ubukira kandi umunezero mu izina rya Yesu Kristo. Icyubahiro gikomeze kuba icyawe ubu n'iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Haleluya. Turi kumwe muvuge ngo amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Imana ibaha umugisha. Cyumweru witeguye guhura n'ikiganza cy'Uwiteka. Haleluya. Ubwiza bw'Imana ubuzima bwawe
witegure guhura n'umunezero uturuka ku Uwiteka Imana. Ni ukuri, haleluya. Imana igiye kukunezeza muri kino cyumweru, Imana igiye kukunezeza muri kino cyumweru mu izina rya Yesu. Umurimo w'Uwiteka ugiye kuboneka mu buzima bwawe muri kino cyumweru. Witegure guhura n'umurimo w'Uwiteka mu izina rya Yesu, haleluya. Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza. Muze kugira umunsi mwiza, kandi iki cyumweru kizatubere cyiza. Tuzakomeza ejo muri morning prayer. Yesu abahe umugisha, Yesu abagire neza. Mugire umunsi mwiza, mwarahezagiwe. Shalom shalom. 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 Shalom shalom.